Mubibona twasatiye mu karere ka Bugesera tuhasanga umuntu z'igare kurusha abandi ariko ntabwo byatinze byasa tunyura mu makona ahita bitwereka kwijeje yuko ari bugende ku igare asubira inyuma nk'uko mubizi ni kinga icyizere nk'ibisanzwe ubu ninjye batoranyije inaha uzajya guhagararira urwego rw'igihugu ubu rero ngiye kubereka ukuntu umuntu aca mu makoni asubira inyuma nk'umuntu witoje igare bihagije urabikora ubu ngubu saa twagiye